Mwiriwe neza abateze amatwi BOB TV, aka ni ka kanya mba naguteguriye nkugezaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Uyu munsi ndakugezaho umugani wa Ngarama na Saruhara rwa Nkomokomo, umugani mwakunze. Nimba uzi ko wawukunze, kanda subscribe dukomeze. Habayeho umugabo akitwa Ngarama, akaba n'umugaragu w'umwami. Muri icyo gihe hariho igisiga kinini kikitwa Saruhara rwa Nkomokomo, abantu bari barakigize indahiro, cyagiraga amaboko cyane, kikabuza umwami guturwa, cyabonaga abafite amaturo kikabica, ubundi kikayaporeza. Umwami agira umujinya, agiteza ingabo ngo zizakice. Ingabo zirahaguruka zijya kwica Saruhara rwa Nkomokomo. Saruhara imanuka hejuru izica zose. Umwami arongera ayiteza ingabo, Saruhara nazo irazitsemba, ntihasigara n'umwe wo kubara inkuru. Amayira arasiba, ntihagira usubira kugenda ibwami. Bose batinyaga Saruhara icyo gisiga. Bukeye Ngarama abwira umwami ati: "Ndashaka kwica Saruhara rwa Nkomokomo, umwami w'ibishwi n'ibisiga." Umwami aramusubiza ati: "Ngarama uramubeshya, Ngarama urambeshya, ntiwakwica Saruhara. Nayiteje ingabo nyinshi irazinesha zose, imbuza guturwa, none inzira zabaye ibisibe. None Ngarama wimbeshya, ntiwashobora Saruhara rwa Nkomokomo, umwami w'ibishwi n'ibisiga, arakomeye cyane. Nzi ko uri umugabo, ariko rero ubugabo bwawe ntuburusha abandi bose. Saruhara yishe n'intwari nyinshi, none ngo wowe uzayica? Ntago bishoboka." Ngarama abwira umwami ati: "Ninica Saruhara uzangororera iki?" Umwami aramusubiza ati: "Niwica Saruhara nzaguha uruhande rw'igihugu cyanjye." Ngarama acurisha ubuhiri bw'icyuma, kandi abwira umwami ati: "Umbagire inka." Umwami arayibagisha. Ngarama yenda uruhu, yenda n'amaraso, uruhu araruzingazinga, amaraso ayisiga umubiri wose, uruhu ararwifureba, ajya aho Saruhara icira ibintu, arambarara hasi mu nzira, akinjika itako n'impiri ye mu ntoki. Inkona iraza iramurora, iravuga iti: "Uyu mupfu wapfanye agahiri n'agahinda sindamurya." Muri uwo mwanya haza ibisiga byinshi, bizana n'umwami wabyo Saruhara, biraterana, birora aho Ngarama agaramye, biramwitegereza. Saruhara ibwira Sakabaka iti: "Naherukaga ubamo akagabo sha, none jya kurya uriya mupfu." Sakabaka iramwegera, iramwitegereza, igaruka bwangu iti: "Uriya mupfu wapfanye agahiri n'agahinda simbashije kumurya. Kumurya ni ukwigerezaho." Saruhara ibwira ingurusu iti: "Jya kurya uriya mupfu." Ingurusu iragenda, isanga Ngarama yahindurije ijisho, ishya ubwoba bwinshi, igaruka ivuga iti: "Uriya mupfu mu mabyiruka yanjye sinamuriye, none sinjya kumurya kandi yarapfanye agahiri n'agahinda." Ibisiga byinshi bimugeraho, ariko byanga kumushira amakenga. Saruhara nayo yari ifite akantu k'akoba, ariko irikomeza, yanga guhara ishema n'igitinyiro yari ifite mu bindi bisiga. Niko kubwira ibindi bisiga iti: "Murasara, uyu mupfu namuriye mu mabyiruka yanjye, naramuriye pe! Namuriye mu Mutara w'Indorwa, namuriye Bunyabungo, namuriye Buryasazi, namuriye Bunyabuntu, kandi mpora murya iminsi yose. None ndabagaye mwese, ntimukwiye kuba abagaragu ba Saruhara, mba ndoga Nkomokomo, ndetse ndabatsemba mwese." Ibisiga birasubiza biti: "Nyagasani, utwice cyangwa udukize, ariko uriya mupfu ntawashobora kumutapfuna." Saruhara iti: "Muri imbwa, jyeweho ngiye kumurya uriya mupfu, kuko nta cyatuma ntamutapfuna." Iramanuka itanda amababa imbere ya Ngarama, igiye ishaka kumudonda mu jisho. Ngarama ayikoza ubuhiri mu mashanya, Saruhara yumva irashize, ariko ipfa kwihangana. Ngarama nawe yungamo Saruhara, igondeka ibaba ishaka kumuturuka hepfo, Ngarama aribirindura, ayikubita ubuhiri mu kinwa kirapyinagara. Saruhara irisimbiza kumukubita urwara, Ngarama ayikonja amaguru. Abonye ko ayicogoje, asohoroka muri cya gihu, abaka umuheto we, ayikubita umwambi mu ibaba, urayahuranya, aritaza, arayikubita, ayivuza amahiri cyane, arayica. Ibisiga byose birahunga. Amaze kuyica atuma ibwami ngo baze kuyiheka. Baraza barayitwara, bayereka umwami, bose batangarira ubugabo bwa Ngarama. Umwami aramugororera cyane, amugabira n'inka nyinshi. Ngarama aratunga, aratunganirwa, ibwami naho harakundwa, haragendwa, amayira yari yarasibye arasiburwa. Si jye wahera hahera Saruhara rwa Nkomokomo. Murakoze cyane gukurikirana iki kiganiro, nimba cyagushimishije kanda subscribe kugira ngo ujye ubona ibindi biganiro byinshi bitandukanye by'amateka kuri ino channel yacu BOB TV. Mwakoze cyane, ikiganiro cyacu nakagaruka, ciao ciao.